Mbega inkuru zisekeje! Reka ntangire mwiyumvire. Nyuma y'impanuka ikomeye, nuko umugabo umwe wacitse akaboko aricara ararira, ati: "Imana," ati, "ndababaye kuba mpombye akaboko kanjye k'ibumoso." Nuko Akiposi amubonye aramubaza ati: "Kubera iki uri kurira?" Nuko uwo muntu aramusubiza ati: "Nahombye akaboko kanjye k'ibumoso." Nuko Akiposi aramubwira ati: "Uri kurira wowe wacitse akaboko gusa, ariko reba uriya muntu wacitse umutwe, we ntari kurira. Ubwo wowe nawe ubabaye ninde?" Nuko Akiposi ave ku kazi atahe yababaye. Ageze mu rugo, umugore we aramubaza ati: "Kubera iki watashye wababaye?" Nuko Akiposi arasubiza ati: "Mu biro byanjye nahuye n'ikibazo." Nuko umugore aravuga ati: "My darling, wivuga gutyo. Twahuye n'ikibazo, ntabwo ari wowe wahuye n'ikibazo gusa, twese twahuye n'ikibazo." Nuko Akiposi nawe ati: "Koko uravuga ukuri, twahuye n'ikibazo." Nuko umugore we aramubaza ati: "None se ni ikihe kibazo twahuye nacyo, my darling?" Nuko Akiposi aravuga ngo: "Secretary wanjye adutwitiye umwana." Ubwo bishatse kuvuga ko Akiposi ariwe wamuteye inda. Muganga w'ubuzima yabajije Akiposi ati: "Akiposi, jya ukora siporo?" Nuko Akiposi aramubwira ati: "Nkina umupira w'amaguru, nkakina na tenisi." Nuko muganga aramubwira ati: "Ni byiza cyane kuba ukora siporo." Ati: "None se siporo uzikora mu gihe kingana iki?" Nuko Akiposi aramusubiza ati: "Nzikora kugeza igihe batiri yanjye ishyiriyemo umuriro." Ubwo bishatse kuvuga ko siporo aba azikorera kuri telefone. Mwarimu yari ari kwigisha ururimi rw'Icyongereza, nuko aha abanyeshuri umwitozo uteye gutya. Yarababwiye ati: "Tugiye kwandika composition. Mwimagine ko muri aka kanya turi mu ntambara. Buri wese agiye kwandika composition ijyanye na experience afite muri iyo ntambara." Nuko abanyeshuri batangira umwitozo. Nuko Akiposi we araryama, arasinzira, araceceka, ntiyandika, ntiyakora umwitozo. Nuko mwarimu aramubaza ati: "Wowe kubera iki utakoze umwitozo?" Nuko Akiposi arasubiza ati: "Ngewe intambara igitangira nahise mpfa, ubu tuvugana napfuye."